bakunzi bacu, reka nkomeze kubasuhuza ari nako nkomeza kubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Uyu mwanya ngiye kubagezaho ibaruwa Yuhi wa gatanu Musinga yandikiye umukobwa we wabaye umukirisitu, intandaro y'icibwa rye ku ngoma. Umwami Yuhi wa gatanu Musinga byagaragaye ko atereje imikoranire n'abakoloni b'Ababiligi ubwo birukanaga Abadage mu Rwanda nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose yo mu 1916. Imikoranire ye n'Ababiligi yaranzwe no kugongana cyane mu miyoborere byagera ku bukangurambaga buha uburenganzira busesuye Abanyarwanda ngo bayoboke amadini uko bashaka, umwami Musinga akababera ibamba. Ingingo y'ubukirisitu mu Rwanda ni imwe mu zagiye zigorana kuzemeranyaho hagati ya Musinga n'abakoloni b'Ababiligi, aho bahoraga bacyocyorana mu mvugo za gikirisitu n'imyumvire gakondo ya Kinyarwanda. Umwami Musinga yagaragaje ukutemera ubukirisitu nta kurya iminwa, ku buryo yafashe icyemezo kikarishye cyo kuvuma umwana we wese uzayoboka inzira ya gikirisitu. Nk'uko amateka abitugaragariza, umwami Yuhi Musinga ni mwene Kigeli Rwabugili ka Nyirayuhi Kanjogera, akaba umwami wa 26 mu ruhererekane rw'abami. Yatwaye u Rwanda kuva muri Mutarama 1896 kugeza ku wa 12 Ugushyingo 1931. Yaciye agahigo ko kuva ku ngoma adatanze kuko yayambuwe n'abakoloni b'Ababiligi bafatanyije na Musenyeri Léoclas wayoboraga Kiliziya Gatolika mu Rwanda. Umwami Yuhi Musinga yashatse abagore 21, babyarana abana 43 bakomotse ku bagore 18 kuko abagera kuri 3 ntibigeze babyarana nawe. Umwe mu bana be b'abakobwa yabyaranye na Kanyange witwaga Musheshimbugu yashakanye na Rwagataraka wabaye umutware w'Ikinyaga mu myaka 1925, akaba umuhungu wa Rwidegembya. Ni ukuvuga ko Rwidegembya wabaye mwana wa Musinga n'ubundi yari mubyara we kuko yari umwana wa Kigenza cya Rwakagara wari musaza wa nyina Kanjogera. Musheshimbungu uwo yari yavukanaga n'abandi bana barimo Munonozi, Munganyinka na Rutaganira. Nubwo Rwagataraka yari umukwe wa Musinga akaba n'umwana wa mubyara we, ntibigeze bacana uwaka kuko Rwagataraka yacuditse n'Ababiligi birenze urugero, yirengagiza ko ari uwo mu nda y'ingoma agomba guhanganira u Rwanda. Ni umwe mu batware babatijwe rugikubita mbere y'uko Musinga acibwa ku ngoma, na nyuma yaho aciriwe. Rwagataraka niwe wakomeje kohereza intumwa zirimo n'umugaragu we Ntacyabukura ngo ajye gukora Musinga mu ijisho, amutuka, hanyuma ngo Musinga amwice bahite bamufunga. Igihe Musinga yari akiri ku ngoma nibwo yanditse ibaruwa y'Akaminuramuhini, ari nayo yabaye Nyirantengwa, igaragariza Ababiligi ko n'iyo bateka ibuye rigashya Musinga atazemera ubukirisitu mu Rwanda. Iyo yatumye Ababiligi batangiye kumucira ibico byo kumuca ku ngoma bya burundu. Iyo baruwa Musinga yanditswe abifashijwemo na Rugengamanzi wari umunyamabanga we, anamufasha mu buryo bwose bushoboka ngo ishyirwe mu rurimi rw'Igifaransa ngo n'Ababiligi izabagereho. Yandikiwe i Nyanza ku wa 5 Mutarama 1930, ayandikira umukobwa we
Ibaruwa yari irimo imvugo zikakaye zibanze ku mivumo myinshi ku mwana we wese uzahirahira ngo ayoboke ubukirisitu. Umwimerere wayo uboneka mu rurimi rw'Igifaransa. Umwami Musinga yateruye ijambo ririmo umuvumo yavumye abana be bazayoboka ubukirisitu, aho yagize ati: "Navumye umwana wanjye uwo ari we wese uzaba umukirisitu, ntakazagire icyo atunga, azabure aburanirwe, ntagashyukwe, kandi naba ari umukobwa ntakabyare, azangwe n'umwami wo ku isi ndetse n'umwami wo mu ijuru Nkuba, ntakabone amata, azavumwe n'uwo ari we wese uzi kuvuma." Mu gukomeza guhendahenda umukobwa we Musheshimbugu n'umukwe we Rwagataraka ngo bareke kuyoboka ubukirisitu, yabakuriye inzira ku murima ko nta rukundo na ruke afitiye umwana we wese uzayoboka abapadiri. Ati: "Nzakwanga kurusha uburozi bwishe mukuru wanjye Munana, nzakwanga kurusha Mugiga yishe abana banjye Rudacyahwa na Munonozi. Fungura amatwi yewe wumve neza, hitamo kunkunda, gukunda ubuzima bwawe cyangwa gukunda Rwagataraka. Ndakubwiza ukuri, nuramuka ubaye umukirisitu njye nawe ntituzongera kubonana. Umbwira icyo utekereza, umbwira ikikuri ku mutima wawe. Kandi nuramuka udashatse kunsubiza nzabimenya ibyawe nkoresheje abantu banjye." Iyi baruwa umwami Musinga yandikiye umukobwa we Musheshimbugu ntiyigeze ikoma mu nkokora umugambi yari afite wo n'umugabo we Rwagataraka wo kuba abakirisitu bakabatizwa. Musheshimbugu yarabatijwe yitwa Geretruda. Iyi baruwa niyo yakuye ubukana bw'urwango Ababiligi n'abamisiyoneri ba Kiliziya Gatolika berura urwango bamwanga ku mugaragaro. Kuva ubwo batangira gutekereza uko bamukuraho bakamusimbuza abandi, ari nabwo batangiye kuganira na bamwe mu bo batekerezaga ko baha ubwami, barimo Kayondo Kambanzabigwi wari mubyara wa Musinga akaba na muramu we kuko yashakanye na Kankazi Kambanzabigwi wari mushiki we. Hari na Rwabutogo umuhungu wa Kabare ka Rwakagara wari mubyara wa Musinga, wari umunywanyi w'abapadiri cyane kuko we mutware wa mbere wabatijwe mu Rwanda yitwa Rwabutogo Faransisiko. Bose bararahiye barirenga kuko ingoma yari iy'Abanyiginya nk'abagabe bayo, nabo Abega ari nabo Kayondo Rwabutogo babarizwagamo bakayibera abagabekazi. Imvugo ikakaye ivumana kandi yikoma abapadiri yangisha n'abana be ubukirisitu ni kimwe mu byabaye intandaro y'icikwa rya Musinga ku ngoma y'u Rwanda, maze barushaho kunoza inzira bazacamo ngo bamuhenanture burundu ariko nta gihungabanye. Inama yo gukuraho umwami Yuhi wa gatanu Musinga yateranye ku wa 11 Nzeri 1931. Abakuru bari bayirimo ni Thierry Kensi wari guverineri mukuru wa Kongo Mbiligi na Rwanda Urundi, Voisine wari visi guverineri w'u Rwanda Urundi, na Kobo wari rezida w'u Rwanda, na Musenyeri Léon Paul Classe wayoboraga Kiliziya Gatolika mu Rwanda, kugeza ubwo bamuciye ku ngoma ku wa 12 Ugushyingo 1931, bamusimbuza umuhungu we Rudahigwa wafashe izina rya Mutara wa gatatu. Ngayo nshuti bakunzi bacu, ngayo amateka ajyanye n'ibaruwa Yuhi Musinga yandikiye umukobwa we wabaye umukirisitu n'intandaro ry'icibwa rye ku ngoma.
mukomeze mugire ibihe byiza. Hari inyunganizi cyangwa ibitekerezo cyangwa ubutumwa ukeneye kutugezaho, wakwandika muri komenti ugasiga ubutumwa bugufi maze tukazabikurikirana. Mukomeze mugire ibihe byiza, ndabakunda kandi Imana ikomeze ibarinde, mboneraho no gukomeza kubifuriza gukomeza kugira umwaka mushya muhire kandi muzawusoze amahoro. Mugire ibihe byiza.